abakurikira kandi bagomba gukunda The Zoom TV 24 nongeye kubasuhuza. Muri iyi nkuru ko nabyanye n'igini ivuga ubuhamya bw'ibyambayeho, nimeje kubabwira ku buryo burambuye n'ubwo bitanyoreye kukusanya, kuko ibyo nahuye nabyo byanteye ibikomere bitagaragara ku bwonko. Ubwo duherukana ubushize naye nisanze ndyamye kuri cya kirwa, nuko wa mukobwa w'uburanga buhebuje witwa Amina andembuza ngo musange, ariko igihe nari mbishidikanyijeho yaraje ansanga, nuko nshatse kumuhunga ngo nirukanke kuko ntari nsobanukiwe n'ibiri kumbaho. Amaguru yaragagaye maze nisanga ntabasha no gushingura ikirenge. Wa mukobwa yaraje ansanga kandi yihuta, ari nako ahindagurika, mbona agezeho atagisa n'uko yasaga. Wa mukobwa ambwira amagambo ntari narigeze numva. Yarambajije ati, wowe urinde kandi urashaka iki hano iwanjye? Ubwo nisanzwe mbaza ibibazo byanyerekaga ukuri, kunyemeza ko ikibazo yari njye ufite ubwoba kandi nta kidasanzwe. Hashize akanya gato nta n'umwe ukoma, wa mukobwa yakoresheje ijwi riremereye kandi rihinda nk'inkuba ati, njye ni ikiremwa kidasanzwe ariko mfite umuryango nkomokamo, akaba ari nawe wagutoranyije ngo uzambere umugabo. Amaze kumbwira atyo ahita azamura kwa kuboko kw'iburyo kwari gufasha wa muhoro, ariko noneho ubwo wari utakijojoba amaraso ahubwo warabagiranaga nka zahabu. Maze ndamuhakanira nti, oya sinshaka kubana nawe, ahubwo ndashaka ko ndekura nkigendera rwose. Ntaranamara kuvuga ibyo, uwo mukobwa mpishurira ko nawe ari igini, ahita azamura wa muhoro ahunkira ku ijosi. Nanjye ndatabaza mu ijwi rirerire nti, mama baranyishe. Niko gushidukira hejuru, ariko kubw'amahirwe nsanga ari inzozi narotaga. Kubera ko ubwo nari mu nzozi natabazaga mu ijwi riranguruye, byatumye mama umbyara nawe akanguka ashidukira hejuru, maze bwangu mu cyumba nari nijyanyemo n'ubwoba bwinshi arambaza ati, Alex, ni ikibazo ki ko numvise utabaza muri iki gicuku? Naramubwiye nti, ariko ari nako nihanagurukiya, kuko uwo mwanya nasaga n'umuntu wari wikoreye imizigo iremereye. Nti, mama, iri joro naraye ndose inzozi mbi cyane. Ubwo yarasetse ati, mwana wanjye, izo ndoto zituma utabaza bigeze hariya ni bwoko ki? Ati, byuka noneho utangire witegure maze ujye ku ishuri. Urabizi ko ku ishuri ari urugendo rurerure, mwana wanjye. Ariko ibi mama yabimbiraga asa n'useka. Mama umbyara rero yari umubyeyi niziraga cyane ku isi nzima, kuko ari we numvaga ko azi ibyanjye byose, yewe kuva mu bwana kugeza amaze kuba umusore. Njyewe Alex sinari narigeze ngira amahirwe yo gusangira ibyishimo na data, kuko yari yarataye mama mu rugo nyuma yo kumenya ko yasamye inda yitewe n'umugabo utaramenyekanye. Ibintu byari kizira, ariko ubwo mama akaba yarambwiye ko data apfuye umunsi navutseho, nubwo byamugoye kumbwira icyamuhitanye kuri uwo munsi navutseho. Mama amaze kunsaba ko nakwitegura ngo njye ku ishuri, nabikoze uko abinsabye. Kuva umunsi natangiye kumva nkunze ishuri cyane, ubwo mfata inzira ndagenda, ariko mu mutwe hibereyemo wa mukobwa w'ikizungerezi twigana witwa Rose, cyane ko uwo munsi ni nawe yari yansezeraniye kumpa igisubizo nari ntegereje, nibura ngo numve ko nawe atekereza ko yaba uwanjye nanjye nkabuha. Uwo munsi hari ku wa gatanu rero, kandi ukaba uwo gusoza amasomo kare cyane ugereranije n'indi minsi y'amasomo. Byabaye amahirwe kuko twari kubona n'umwanya uhagije wo guhura. Ubwo nari mpamagaze mu kibuga cy'umupira w'intoki, nagiye kumva numva umuntu anturutse inyuma mfashe ku rutugu. Amakuru, Alex, umbabarire, nahawe uru rupapuro ngo ndukuzanire, none rusomeye umva ubutumwa burukubiyemo. Narikanze ariko bitari cyane, kubera ko wampaye urwo rupapuro atari Rose nk'uko nari mbyiteze, ahubwo yari Neema, umukobwa twiganaga nawe wakundaga kunyaha, ari nako angira inama mu ishuri. Nitonze nta mashyushyu nafunguye rwa rupapuro ntangira kurusoma, kuko ari rwo nerekejeho umutima wose. Haro, Alex, ndagusabye ngwino hano inyuma y'ishuri maze tuganire neza. Murakoze, yari Rose ubandikiye. Nariruhukije maze mboneza inyuma y'ishuri, mpageze nsanga Rose yicaye ku ngeri y'igiti cyari cyaratemwe, maze nawe akimbona andeba ari nako amwenyura, nanjye ubwo umutima utangira kudunda nk'ingoma, ndetse numva ngiye no kwinyarira bidatewe n'uko mbonye ikintu gitangaje, ahubwo ari akamwenya ka Rose katumye mbura icyo mvuga. Ahubwo nari ntangajwe n'uko nako kamwenyu ka Rose maze niko kuza angwa mu gituza, nabyo byakurikiwe no kunsoma, maze arambwira ati, Alex, mukunzi wanjye, nemeye kuba uwawe, none ndagusaba kunkunda by'ukuri, kandi ndakwinginze ntuzankinishirize amarangamutima, Alex.
ayo magambo yaryohera amatwi ya buri wese. Rosa yambwiraga mu by'ukuri ntaraho, ahubwo ndahandi kuko ubwenge bwanjye bwari mu kirere, kubera ko uwo mwanya Rosa yarampobereye kandi anyegereye cyane, maze bigatuma imoko z'amabere ye zinkegita mu gituza, ku buryo byazamuye ibyiyumviro by'ubushyuhe nk'ubw'itanura rimaze imyaka 7 icanye. Nanjye nivuye mu mizi n'imiganda muvundereza aho ayo magambo atatu yabaye incamake nakuye mu nkuru z'umuhinzi w'icyitegererezo witwa Eric Mutabazi. Mu by'ukuri iri ryari itangiriro ryo gutangira ibiganiro hagati yanjye na Rose, twakundanye cyane kugeza dusoje umwaka w'amashuri yisumbuye, kandi twembi twabashije kuyasoza dutsinze amasomo, maze n'urukundo rwacu rugumya gutera imbere. Kuva ubwo sinongera no kugira ubwoba, kuko Rose yari yaranyigishije buri cyose ndetse n'ibyashimisha umukunzi. Ariko icyari giteje inkeke ni uko iminsi yagendaga yigira imbere, ari nako za kirogoya zitaburaga mu buzima nari mbayeho, ari nabyo byatumye ntangira kubaho ubuzima bw'urwikekwe, bitewe n'uko wa mukobwa w'igini witwaga Mina nigeze kurota ko yaba ataransohokera mu cyumba, ahubwo ko noneho ubuzima bushya ntangiye atari ubw'inzozi, ahubwo ari ubw'ubuzima bw'ukuri, kuko noneho amaso yanjye yabashaga kubimpamiriza, ndetse ko uwo mukobwa yagaragaraga amaso ku maso igihe yaba arakaye yaba ari njye ntandaro nta gushidikanya. Ubwo muri ako kanya numvise iri jwi rimbwira riti, ha, cyangwa urabona undushije ubwenge, nicyo gitumye ufata umwanzuro wo gukundana n'uwo mukobwa wundi. Iryo ryari ijwi rya wa mukobwa witwa Mina, avuga n'ijwi ryiza ryuje amarangamutima kandi menshi asa n'ubabaye, maze n'ubwoba bwinshi nti ndumva ntakuzi kandi ndashaka kumva aho utanyica. Kuva ubwo umubiri wose numva wongeye kugwa ikinya, nawe niko kunsubiza aseka ati reka nkubabarire, ariko njya Mina singusaba imbabazi. Icyangaro yaha nuko nasabwe n'umuryango wanjye kukujyana mu rugo bakakubona, bitari ibyo nzakwica maze nkurikizeho Rose. Ibyo Amina yabivuganaga uburakari bwinshi ku buryo byarushijeho kuntera ubwoba. Mu kanya nk'ako guhumbya nisanze ndi mu ndiba y'inyanja kandi ndi kumwe na Amina, gusa ibyo naboneye muri iyi si yo munsi y'inyanja sinigeze mbibona ku isi y'abazima. Nahambaye nsubikiye inkuru ivuga ku buhamya bw'ibyambayeho mu gice cyayo cya kabiri, ubaye itewe amatsiko n'ubu buhamya wakanda ku kamenyetso k'inzogera kugira ngo ubutaha uzabashe kubona ubutumwa bukumenyesha ko ikindi gice cyabonetse. Nimugire amahoro y'Imana. Utarakanda subscribe, kanda ku kamenyetso k'umutuku kanditseho subscribe kugira ngo uzajye ubona n'izindi video zitandukanye utasanga ahandi. Turabakunda.